Afite akabero keza. Cyane rwose, none uziko kisiga ubuto. Kisiga ubuto. Njye mpagurukira 30. 50 ugenda ugihe mama wawe. Senana, ubu urabona hano hantu turi bubone abakiriya koko? Sha, bakunda kuboneka hano. Sha, ariko wapi, ku cyumweru ntabwo bajya baboneka, sinzi impamvu. Sha, hano ubushize. Ariko akira ngutere story. Reka. Ikigabo twajyanye ubushize. Mana we, cyari kirimo neza. Reka. Noneho ntabwo uzi icyankuye hano ubushize. Cya gihe. Ingo, uzi ukuntu cyambabaje? Twarakoze nyine kirangije shakima amafaranga yanjye shakira. Ye nkakira noneho kimbabaje. Ni byabyo ntabwo nabisiga. Ariko sha, umuntu agomba kubifatira ingamba. Cya gihungu nyine sha, iyo kitamemukira. Ubu ngubu mba maze kwikoraho rikaka. Ese ubundi cyaguhaye angahe? Cyamaye 15,000 gusa. Ariko uzi ko uciriritse. 10,000 ni amafaranga. Aha, nasigishije nyine inzara, mfungura udusatsi. Cyakoze sha, mana umusatsi wawe ni mwiza. Sha, nyine tu ni mwiza. Wawukuye he? Sha, nawuguze Kimironko. Yego. Komana usiko nawe ngiye kuzajyayo. Dore babahungu baraje. Noneho ureba nka kariya ko ruguru rero ukuntu kameze. Ceceka reka muri ukuntu babigenza wakintu. Ufite amafaranga se? Amafaranga ndayafite. Unakuruza. None se mukeneye iki? Umva cyane. Ako nyine ntabwo ngirangira uruno ntabwo ndafatika. Mfite 30. Ni ku mafaranga 30 ngiye niyo mpagurukira. Bangahe wowe? Ngiye ni 120 ntabwo njya mpenda. Umbwira iryingahe? Iryibiri. Iryibiri ngiye mfite mu 2. Ndisumbira iki? Ko sinimukiyemeye mana. Uzamura igiciro wapi mana? Ego mana. Ego ufite akabero keza. Cyane rwose, none uziko kisiga ubuto. Kisiga ubuto ahantu hose we nimo 100%. Cyane ntabwo nubwo musi kwisiga cyane. Njye mpagurukira 30. 50 ugenda ugihe mama wawe. Niyo byanze bikabigendeye. Ese njye nakubwiye na urukeka ko ndi gukina. Kandi bahombye kabigendeye. Ariko sikaba kite biki gihe nta soni. Batiyemera si noneho irangegera ngo 2. 50 we araba yambaye ikinyusi kigicamo amazi. Baba bazi ko aya mabikini agura ariko. Bareke baba. Ko nayiguze 30. Turabona abandi nidushake tuhave saa 6 z'ijoro. Karata nyina. Igitekerezo. Hano dusore twose ducangaha ni inzanga nta amafaranga baba bufite. Ahubwo reka tuzajye dutega ibikire binyuze hano muri no muhanda. Tubigaragara ko bifite amafaranga. Niko bimeze. Ahubwo tubishiture byange. Dore undi yaje. Sha, uriya nashaka duhe 5. Urayafata. Munyamasaha amaze. Nzakagendana agakiza k'Imana we. Nzakagendana. Oh, nzakagendana rwose, nzakagendana agakiza nawe. Oh, none da. Mbite bu. Bu? Muraho. Bubu muraho neza. Yesu ahimbaza. Nari njya mu materaniro hariya ruguru. Nta kibazo umaze. Uretse hari ikibazo. Ujyana iki? Fata hano wereke. Warwaye se? Nagusengera umwuka mubi ukagushiramo. Ibyo ndabyumva. Ni ukuvuga ngo muri Matayo haranditse ngo indaya zizashya. Basi reka nkwereke, reka nkwereke. Reka nkwereke akantu gato. Amateraniro ari kuncika ariko. Ibyo umva se kumara ifizi. Basi nyegera. Urumva hari ikibazo ufite? Ntacyo umaze. Ukuntu ari cyiza. Uzi ko gifite isura nk'iya Yuda. Tukubwire sha, twegere. Nta majwi dufite, twegere tukubwire. Ndumva utangiye kumfata cyane. Urabibona amateraniro ari hano. Basi reka tutwereke ahantu tujyana. Mbese ni ugusenga? Oya, ni ugusenga pe. Maze ni hano. Hano ahangaha. Basi ni ukuri maze uri cyiza. Mana. Basi. Uretse basi mwereke. Ruhuka, tuza. Ruhuka, ryama, ryama, uruhuke basi. Urabona cya gitekerezo naguhaye? Urabona amafaranga kitubyariye? Umva uri umuntu w'umugabo. Akira. Hako se nawe ugira ngo ni ukuri. Ayo watawe. Cyuko cyari byose. Hanguka umutima.